Yesirikare yo ndushaho kongera kuguhereza ikaze no kukwifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Uyu munsi turi kwinjira muri weekend, ngire ngo nkubwire ngo weekend nziza, kandi ngarutse nshima Imana kubwo ibyo umuntu aba yarahisemo ariko byose bikarangira kubwo amahirwe y'Imana. Icya mbere n'Imana, reka tujye tuyishima. Niyo mpamvu rero ntangiye nyine nshima Rurema yo iba yaduhaye kuba tukiri bazima kuri uyu munsi wa none. Ndagarutse rero mu kiganiro, mwari mumaze iminsi mutambona, mwari mumaze iminsi mutabona inkuru zanjye, ariko nyine niko bigenda. Hari igihe isi idukaraga kugira ngo ibitubujije bimwe mu bikorwa twakoraga, ariko uyu munsi turi kumwe gatanu ku kandi nagarutse. Ndetse Imana Jean Bosco rero mu kiganiro nk'iki ngiki tujya duhorana mu nkuru zigiye zigezweho hirya no hino ku isi. Uyu muri kubona imbere ni Miss Jolly, Miss wabaye Miss u Rwanda. Uyu nawe akaba ari Diamond Platnumz. Nk'uko mubibona rero, hari ubukwe bwapanzwe mu ibanga, ubukwe bwa Diamond ndetse n'umukobwa wo mu Rwanda ariwe Miss Jolly. Umunyarwandakazi rero na Diamond Platnumz bari bafitanye ubukwe. Nkwibutsa yuko mbere y'ubukwe bwa Miss Jolly na Diamond Platnumz yari afite abagore bagera kuri batatu, ariko harimo uwa mbere bita Zuchu muramuzi mu ndirimbo, nawe ni umuhanzi yabahaye indirimbo bita Hani, yamamaye cyane hirya no hino ku isi, ikaba ari imwe mu ndirimbo zarebwe inshuro nyinshi ku isi. Rero undi wa kabiri bamwita Zari ni umugore wa Diamond Platnumz, nawe bafitanye n'umwana, bafitanye umwana w'umuhungu mukuru cyane. Rero uyu akaba ari umugore wundi wa kabiri wa Diamond Platnumz. Ntabwo nibwanye n'imbarondora bose rero, ahubwo icyo nje kukubwira ni ikintu cyishe ubukwe bwa Miss Jolly ndetse na Diamond Platnumz wari ugiye gukura umugeni mu gihugu cy'u Rwanda. Si ubwa mbere Abanyarwandakazi bashyingiranwa n'abandi bagabo bo hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Ni ibintu bikomeje kugenda bifata indi ntera, aho tugenda twunguka imiryango hirya no hino mu bihugu bituranye n'u Rwanda. Hari Abanyarwandakazi benshi batuye muri Amerika bafite abagabo b'Abanyamerika, hari Abanyarwandakazi, hari abasore bagiye bashaka abagore bo muri Amerika. Ngira ngo ni ibintu byiza cyane kuba tugenda twaguka hirya no hino, tukaba tubafite imwe mu miryango mu bihugu bitandukanye. Rero Diamond Platnumz yateguye ubukwe n'uyu mukobwa bita Miss Jolly, ariko ubukwe buza gupfa. Ni iki cyishe ubukwe bwa Diamond na Miss Jolly? Ni ubukwe mutigeze mumenya, cyane ko bwari ubukwe bw'ibanga, bari batangaje kuzabimenyesha Abanyarwanda neza neza na invitation zasohotse ari umunsi w'ikirori gusa, bakaba ari byo bamenyesha. Iyo rero abakire nk'aba bapanze ubukwe, cyane ko bataba bakeneye gutwerereza cyangwa se kwitwerereza nyine, niyo mpamvu bakunda kubitegura ku buryo bwabo, kubera ko biba ari amafaranga yabo nyine, mukabona ibirori byageze hanze mutari bigeze mumenya ibyabo. Uyu rero Miss Jolly mu gihe yari amaze gupropozwa na Diamond Platnumz, yemeye ko azamuha igisubizo bitarenze ukwezi kwa kabiri k'umwaka 2024. Ubukwe bwabo bwateganyagwa muri uku kwa kane, ariko Miss Jolly nyuma yaje kugenda kurura amakuru menshi ku mugabo bagiye gushyingiranwa Diamond Platnumz. Hari bimwe mu byabereye imbogamizi uyu Miss Jolly, cyane yuko ngo Diamond Platnumz bajya bavuga yuko ashobora kuba akorana n'umutwe wa Illuminati, ngira ngo abenshi mumaze kuyimenya. Abantu rero benshi bavuga yuko Diamond Platnumz ashobora kuba ari kizigenza n'uyu mutwe wa Illuminati, n'uburyo butanyuze mu nzira yuko kuri bucishwamo abahanzi kugira ngo bamamare, cyangwa se n'abandi benshi bashaka gutunga agatubutse hano mu isi, cyangwa se kuba bazikizigenza hano mu isi. Ni uburyo rero bamwe bakunda kwifashisha, ni imbaraga z'imyuka mibi bakunda kwifashisha zibahereza kwamamara pawa ndetse n'amafaranga menshi cyane hano mu isi. Uyu Miss Jolly rero yatangiye kwibaza kuri kino kibazo, abavuga yuko zimwe mu mpeta za Diamond ajya yambara cyangwa se
se amwe mu mashaneti Diamond akunda kwambara ngo ariyo ibirango bya Illuminati kimwe nk'uwarebye indirimbo bita Shuku cyangwa se n'izindi ndirimbo zindi yagiye aririmba ngira ngo uzitegereje neza harimo ibimenyetso nk'ibi ngibi abantu bagenda bavuga ngo ni ibya Illuminati ibyo rero Miss Jolly yageze ubwo baravuga ati ubuzima bwanjye bwazarangirira hari ahantu byagenda gute ikindi Miss Jolly yagarutseho yarebye ku mubano yagiranye na Zuchu Diamond Platinumz areba n'umubano yagiranye na Zari umugore we wa mbere abona abo bose baratandukanye